mwatumye dukererwa. Nizere ko mwatubabariye bari babaje kubivuga MC yari yabivuze ariko reka nanjye bisubiremo. Nizere ko kuko izo mbabazi mwazidohaye. Murakoze. Rero nishimiye kuba ndi mu gihugu cy'u Burundi. Hari ibyabanje ariko ntabwo ibibazo bituma umuntu adakomeza kubaho cyangwa ngo areke ibyo yakoraga. Mwarakoze kudushyigikira gutegura igitaramo cyatambutse no kukimenyesha abarundi bose, nabyo ndabibashimiye. Impamvu nyamukuru rero itumye turi aha ngaha ni uko hari igitaramo twari dufite cyari gikwiye kuba kiri kuba uyu munsi, ariko nticyabashije kuba kubera ko imyiteguro itagenze neza. Rero twahisemo kukimurira ejo ku munsi wo ku cyumweru. Hanyuma naho cyari kuzabera ntabwo byakunze ko rero bikomeje kubera ko hari ibindi biri kuhabera. Rero twahisemo kugikorera hano kuri Zan Beach. Ubwo ayo makuru muyampere abakwiriye kuyamenya, kandi twiteguye gusubiza ikibazo icyo ari cyo cyose muri utubaze itangazamakuru. Murakoze. Hari ikibazo tarakora afishe ntabwo taruka confirm abazokoresha. Urumva abazokoresha byakunze last minute no kukintu. Urumva no gukora show itariho very terrorista. Ubu tuvugana n'uburyo ba mbere tugiye bikorwa n'amasaha y'uzuzo. Ntabwo nicyo gito. Murakoze. Ubajije ibibazo bitatu, reka mbere ku cya mbere. Wabaje ngo Bruce Melody wo mu 2014 atandukanye na Bruce Melody w'ubu. Baratandukanye n'ibiro n'ibanganya, imyaka, experience byose. Konseri rero ya kiragiye nari muto, nari ntarasobanukirwa neza akazi nkora, wenda n'ubu sinavuga ko namenye byose, ariko byibura icyo gihe hashize imyaka 8. Urumva ko urugendo rwakomeje, nakomeje kwiga no kureba ibikenewe ku isoko. Mbega narakuze muri rusange ntabitinzeho cyane. Ikindi kibazo babashije ni icyo ku kibuga cy'indege. Navuze ko hari ibibazo n'abantu ariko bigomba gukemuka ubwo twaje koko byarakemutse, tutagiye cyane mu nzira byagezemo ngo bikemuke, ariko byarakemutse. Hanyuma ibisigaye bifite ababishinzwe aribo bavoka nibo bari kubikurikirana. Ikindi nagira ngo mbwire abantu, nakomeje guhura n'abantu bambwira ngo pole ntabwo napfuye, nta kintu nabaye. Ibi ni ibintu bibaho, kandi kuba ngiranye kutumvikana n'Uburundi umwe ntibisobanuye ko Abarundi atari abantu beza. Abarundi ni abantu beza, ndabakunda kuko nabo bakunda umuziki wanjye, ntacyo bahaye. Dufite ukundi twahuje, rero nta kintu na kimwe gishobora gutandukanya ibyo, kereka icyabizanye, kandi icyabizanye nta muntu n'umwe ukigenda. Oya ntabwo ariyo, kubera ko Abekidumu ni umuntu wanjye, Big Fizzo ni umuntu wanjye, Sabi ni umuntu wanjye. Gukorana nabo ibyo biri hirya gatoya yuko nakorana n'abandi ntazi, nabo tutaziranye muri make. Ndabizi ko ari umuziki mwiza, hari abahanzi beza bashyashya bakora indirimbo nziza, yewe no mu Rwanda bakazikunda. Abo ngabo bakeneye amahirwe cyane kurusha abakuru, kuko abakuru barabakunda. I Kigali n'ahantu barabakunda, murabazi byose nabashije kubibona. Hanyuma bo hari ibindi dupanga bitari ugupafaminga gusa, kuko gupafaminga kuri bo ntabwo ari ikintu kidasanzwe, ariko aba bakiri bato bakeneye ino platform kugira ngo babashe kugaragara. Wenda niba hari icyo ushobora kubafasha ku bantu baje icyo gikora, uko niko bimeze. Hanyuma bariya bandi b'abakuru dufitanye ibindi tubanamo n'uburyo bwiza bwo kubikora, harimo n'izo ndirimbo bavuga ko wenda tugiye cyo kuzisohora kiba kitarangira. Iki gitaramo cya mbere kiri bufashe umuziki w'u Burundi. Bwa mbere ni igitaramo nyine, umuziki no gutarama birajyana. Mbere na mbere tugiye gushimisha abafana bacu, njyewe n'abahanzi b'Abarundi tuzaririmbana bazabariha. Tugiye kugera imbere y'amaso y'abantu dukunda, tubaha umuziki mwiza. Hanyuma ikindi cya kabiri ni uko bisa nk'ibyunga umuziki nyarwanda n'umuziki w'Abarundi.
kubera ko turi abantu basa nkaho turi mu gihugu kimwe kuko tuvuga ururimi rumwe dusangira ururimi buriya ururimi ni ikintu kinini cyane ku mpande zombi kuko ushobora kumbaza gushaka kumva ni binini cyane kuko umuntu wese wumva ikinyarwanda akwiye kumva umuziki w'uburundi umuntu wese wumva ikirundi akwiye kumva umuziki w'ikinyarwanda. Ninjye kabisa ifoto ibakwirana mu mihango ni gutyo amabeze nibyo koko yashoboye kandi ufite impano management ze kumurebera ku